Bonya makipe atandukanye akora urugendo agiye gukina bika ibindi twagiye tubona za igihugu cya Karusha Bwaria bajya mu bwato ibindi n'andi bitandukanye ariko Imana yakinze ukuboko ku munsi yakinze ukuboko ku munsi w'ejo Imana yakinze ukuboko ni ibintu byo gushimira Imana cyane ahubwo giye byantunguye kuntu babashije kujya mu kibuga ari ikintu gishobora guhungabanya ubwonko bw'umuntu psychologically bikamuhungabanya ariko kuba bavuyemo nta wagize ikibazo ngira ngo nabyo bavuze ati reka tujye gukina cyane rwose n'icyo kwishimira cyane kuko kuri YouTube cano barabona itangazo birumvikana ry'ikipe ya APR Football Club ateye abakinnyi ndetse n'abandi bari mu modoka yerekezaga ku kibuga bakoze impanuka ariko kugeza ubwo nyine impanuka yabaga bose bari bazima nta numwe wagize ikibazo basoza bagira bati turashima Imana ni ikintu kiza cyane cyo kwishimira mu byukuri cyane n'icyo twagarukaga tuvuga ko Imana ariyo yakinze akaboko byarabaye ubwo no gukomeza gusabira n'ubundi abakomeretse nabonye harimo bababaye cyane nabonye harimo mu mama bateruye bamutereka kuri ku ngobyi cyane ko hahise hagera ambulance yaje gutabara hanyuma imuterekamo ndetse n'abandi batandukanye nabonye baterura ntabwo ari ngombwa ko video tuzibereka cyane ko nyine hari ukuntu biba biteyemo ubwoba biba binateye n'agahinda mu kuntu yubona umuntu nyine ari ahantu habi cyane kandi yari muzima ubwo ni ukubasabira kugira ngo nayo Imana ikomeze ibatize cyangwa se ibongere igihe cyo kubaho ndetse tunihanganisha birumvikana n'abagize ihungabana cyane ko buryo hari igihe impanuka iza muri buriya buryo abantu bakarokoka rumari ariko hakabamo guhahamuka kw'abantu bamwe na bamwe ngira ngo ugiyeho na rimwe na rimwe uzarebe niba warigeze byagugahura n'igare cyangwa moto ikagukoraho ubutaha iyo wumvishije ihoni rya moto cyangwa iry'igare uko byagenda kose urikanga kubera ka kantu kajemo so niyo mpamvu rero ku rundi ruhande umuntu yanashima Imana ndetse tunanashimira cyane nabo bantu batandukanye bagiye barokoka bagomba kujya gutanga ituro ry'ishimwe niko nabivuga kazungu arabizi n'umurokore ubundi uko byagenda kose Imana ikoze igitangaza ari ituro ubugomba kujya gutanga ryo gushima rwose giye ura musozi nawe ugira impungenge rwose uri kumanga ni kumanga kabisa gukorera yo lokale uko mbyibukanye nanebwiye n'abayobozi ndavuga ni ura musozi numva ngugira impungenge ari coaster yahaguye umushoferi wa depashe nabi yego rwose aragwa harimo umudamu w'umusanze w'umurokore anyuze umwana mu idirishya niwe wenyine warokotse umwana niwe warokotse nyina wenyine irabirinduka igera hasi kure cyane hari imangikaye utamenya ko yari coaster yabaye nk'imbabura guhera icyo gihe rero ni umusozi ubona kuteye nabi igihe cyose nagiye mvuga ni n'Imana yonyine yarinze mvuge ni iki cyose uvuze ngo ikipe yakoreye impanuka yaba ari inkuru ivugitse nabi kandi sinzi bitakagombye ujye ku bwanjye mu bishoboka nubwo ko bishoboka ko yakorera rukane nka za Bugesera yego nayo impanuka itaba yego ariko giye sinzura musozi ngira impungenge cyane ubushyoronge kuko uramanuka cyane ufite amakona akabazo kose kaba ushobora kumara abantu mpamya neza ko uretse Imana irinda abantu ku musozi umanuka kandi ufite amakona ku buryo rero nuko nyine ikipe idakunda kugenda cyane ijyayo ujyayo ariko hari igihe bakunda kujyayo kuri imyitozo bagataha niyo cyo nashingiragaho abakinnyi bagiye biriweyo batashye nimugoroba abafite amamodoka bisi abatwaye kwasiteri umushoferi twa Bosco yabatwaye bwa nkahora ni izo mpungenge izo mpungenge bigakubitiraho ko ari na kure ikipe y'Ikigali iri mu majyaruguru cyane izo mpungenge nazihoranaga ni Imana nyine yarinze ejo mu mihanda myiza dufite y'u Rwanda Romario na Kazungu murezi kundusha hari imihanda ugeramo ukikanga ukagira ubwoba niyo mpamvu ujya wumva bavuga ngo ku mugore mwiza ujye Butare umushoma mwiza ariko hari ikona narinzi ko buriya koko wa mukobwa bajya bavuga ngo niba ari kuri nyira mwiza niba ari ndetse nziza n'abajya mutaze mukobwa mwiza narinzi ko ahaba koko kumbe ni ikona rimeze nabi noneho nta imodoka ikubita gurikika bishobora gukubitamo gurikika itizamuka nujya aho bita Irubavu ari ahantu ujya za Karongi ari ahantu bita ngo niba ari ngwiki muri menya ari impande y'Ikivu bajye barahira bavuga ngo uyu ni kuri dawe uri mu ijuru hari ahantu hatandukanye hafite amazina bitewe n'ibyo ngibyo ishyorongi rero naho ni hamwe mu hantu bahita ubundi bwimo uriya musozi bawita bwimo ni hamwe mu hantu ugera nawe uri muri kwasiteri ugiye mu ntara cyangwa uri mu modoka wareba hasi Kazungu ukikanga ngo tujye kure cyane ugira ngo niyo yonyine se hamaze kugwa imodoka nyinshi cyane byagiye bibaho impanuka nyinshi zagiye ziyaba kuri uriya muhanda urumva ni hejuru ikipe kubera ko ibizwi
na makuru yihuta kwisi mu byatumaga nyine ngirizo mpungenge afise inkuru yose yazivuga mu kipe yakoze impanuka yego nta peri ikigugwizwi niyo cyatumaga je kubwange ngiri ijambo nta buryo kuba ngo ukorera ruka rishyoronye na kubyemera uriya musozi kuzamuka kumanuka kuzamuka kumanuka ubona ko ari kizamini ku ikipe ikipe kandi ko sikayibayeho na makuru yihuta kwisi nibitu urabona ko ari nk'ibisanzwe ko bakeneye ntacyo babaye ariko buriya ni inkuru yamenyekanye n'abantu benshi ku buryo wibura yabikubazwa inkuru yihuse cyane ageze ahantu hatandukanye inkuru y'ikipe iramenyekana cyane cyane rwose tungibyo rero byabaye no gushimira iyo gahunda no gushimira imana kuba kwa Steri nta muntu wakomeretse rwose baranakina match rwose ni baperi nta wakomeretse yego ano bashingiye bavuga ati gukina birashoboka no gushimira imana rwose ariko uriya musozi wabwimo nikibazo rwose niyo mva za musanze impamanuka na hantu si wewe nyine hatera ubwo bakazo n'abantu bose kubera makona yaho no buryo hamanuka noneho hakatera ubwo bakurushiye mu manuka amakamyo ari inyuma yanyu ari inyuma yanyu ikamyo ipakiye bibari ibindi bindi so byarabaye rero biba ngombwa ko ibyo byose nubwo byabaye ikipe ya Perrier ingabo z'igihugu bagomba kwerekeza kuri stade ya Kigali Nyamirambo bagomba kujya kwikina umukino kwishyura nyuma yuko bari bakoreye akazi gakomeye cyane